Ikaze rero mwese mukurikiye ikiganiro cyacu ni urugendo rw'urugero gica kuri channel ya YouTube channel yacu yitwa Arena TV. Ni igice cya kabiri cy'iki kiganiro twagejejeho ubushize kivuga cyane ku bijyanye n'amabonekerwa ya Kibeho, uko amabonekerwa ya Kibeho yagenze ndetse no kugenda tumenya amateka y'abagiye babonekerwa ikibeho uko ari batatu. Ubushize twari twarebeye hamwe cyane cyane ibijyanye n'uburyo hajyeho komisiyon ebyiri zikaza kugenzura bari bavuze bose ko babonekeye kuko bari mu batatu na batatu. Izo komisiyon ebyiri zikaza kwemeza ko abantu batatu ari babonekeye na Bikira Maria ikibeho. Twavuze rero ko ababonekeye na Bikira Maria ikibeho ari Natali Mukamazimpaka ndetse na Marie Claire Mukangango hamwe na Alphonsine Mumureke. Uyu munsi rero ubushize twari twarebye Alphonsine Mumureke amateka yiwe kuko niwe wabonekewe bwa mbere mu gihe cy'1981 tariki 28 Ugushyingo, ari naho hakunda kubaho habaho buri gihe nakose kuvuga ngo hakunda kubaho habaho buri gihe isabukuru y'amabonekerwa ya Kibeho, kuvuga ngo iba ku iyo tariki nyine ya 28 Ugushyingo buri mwaka niho habaho iyo sabukuru. Kuvuga ngo niho twemera ko umuntu wa mbere yabonekewe Kibeho ariwe nyine Alphonsine Mumureke, niwe wabereye imbere y'abandi bose, niwe wabonekewe imbere y'abandi bose. Aza no kumara igihe kinini cyane kuko yatangiye kubonekerwa iyo tariki 28 muri 81 mu kwezi kwa 11 agera mu gihumbi 1989, ruvuga ko yamaze hafi imyaka 9 yose abonekerwa. Uyu munsi rero tujye kurebera hamwe amateka y'uwa kabiri wabonekewe ariwe Natali Mukamazimpaka, ari nawe rukumbi ugituye ikibeho kuko niho aba, kuko ubutumwa bwe bwabwaga ko agomba gusenga cyane agasengera isi izahura n'amakuba, niwe yagumye ikibeho n'uyu munsi niho atuye. Kuva icyo gihe yabonekerwa kugeza uyu munsi ntabwo arahava. Natali Mukamazimpaka rero ni muntu ki? Niwe tugaruka mu kino kiganiro cyacu nyine urugendo rw'urugero mu gica kuri channel yacu ya Arena TV. Tukomeza kubashishikariza gukanda subscribe ndetse mugashyiraho commentaire kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro byacu bya buri munsi. Kandi niba wabonye kino kiganiro hari abandi cyafasha, ntibiguce intege uhita ugikanda kuri share ucyohereze n'abandi nabo babashe kukireba. Anatari Mukamazimpaka ni muntu ki? Anatari Mukamazimpaka uyu munsi tumo tuvugana atuye ikibeho ariko navuka no mu karere ka Nyaruguru. Anatari Mukamazimpaka avuka mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Munini, akabarizwa muri diyoseze ya Gikongoro nyine muri paruwasi ya Muganza, nayo iri mu karere ka Nyaruguru, ni mu majyepfo ya karere ka Nyaruguru niho iyo paruwasi ya Muganza ibarizwa. Yavutse rero mu gihe cy'1964 niho yavutse, avukira mu muryango w'abakristo ise yitwa Garora Ngango na nyina akitwa Godanse Mukabazika. Nyuma y'imyaka ibiri rero gusa amaze nyuma y'imyaka ine yamaze kuvuka, no kuvuga tariki ya kabiri Gashyantare igihe cy'1968 nibwo yabatijwe, abatizwa muri Kiliziya Gatolika nyine aho ngaho i Muganza. Tubibutse ko mu minsi ishize aribwo uyu Anatari Mukamazimpaka yizihije isabukuru y'imyaka 50 yari amaze abatijwe, kuko ari mu bakristo babiri ba mbere tubuze ko hamwe na n'umuvugi mukuru Anastasi Murekezi, bo nibo bakristo ba mbere bari mu bakristo ba mbere babiri babatijwe muri paruwasi Muganza. Igishingwa neza neza niho babatijwe, kuko bizihije isabukuru y'imyaka 50 babatijwe bihurirana n'imyaka 50 nyine paruwasi ya Muganza yari maze ishinzwe. Mu gihe cy'amabonekerwa nyine ya Kibeho, Anatari Mukamazimpaka yari ari mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye, yarasigaje umwaka umwe gusa kugira ngo ahabwe impamyabushobozi izo twitaga D5. Kera ubu ntago zikibaho, D5 ni diplome batangaga z'imyaka 5, umuntu wagize imyaka 5 bakamuha diplome imwemerera kujya kwigisha cyangwa gukora ikindi kintu. Uwo rero yigaga mu bijyanye n'uburezi yarageze mu mwaka wa kane niho amabonekerwa yabaga, yiga nyine Kibeho muri college ya Kibeho, uyu munsi yitwa groupe scolaire Mère d'Hiver nyine Kibeho. Niho Natali Mukamazimpaka yiga mu mwaka wa kane nibwo yatangiye kubonekerwa. Nkuko wabyitangariza bavuga ko mu masaha ya saa sita yumvise adashaka kujya kurya kimwe n'abandi bana, asaba uruhushya kuko hari Kibeho mu masera ngo byabaga bisaba ko niba utagiye kurya ugomba kuvuga impamvu, ababikira bayemera ukaba ariho nyine usiba ukayemerwa nyine kuba utajya kurya. Nawe rero niko byagenze, yumvise ko adashaka kujya kurya, arangije ajya aho nyine mu masengesho, mu kiba cy'amasengesho muri Chapelle. Mugere mu kimwe muri Chapelle rero niho ngo yabonye umubyeyi Bikira Maria amubonekera, amuha ubutumwa bwinshi cyane bwiganjemo ubwo gusengera isi, nibwo rero butumwa yahawe Anatari Mukamazimpaka. Nubwo ngo rero ibyo bintu bwa mbere abonekerwa hari mu mwaka w'1982
tariki ya 12 Mutarama. Umva ko ari bonane rwose ari kirangira ari umwaka w'amashuri wari ugitangira cyo gihe ubwo ni wari ugitangira kuko gihe umwaka w'amashuri vacances zatangiraga nyine za bonane za zirangiye avuye muri vacances aje nibwo rero yatangiye kubonekerwa mu mwaka w'1982 tariki ya 12 Mutarama. Ahabwa rero ubwo butumwa yabuherewe bwa mbere muri chapelle nyine ntangiye kubonekererwa aza gukomeza abonekerwa ku nshuro ya nyuma abonekerwa yabonekeye ari tariki ya 3 Ukuboza 1983 bivuze ngo anatari mu kamaze impaka ntabwo yamaze igihe kinini cyane abonekerwa amaze imyaka ibiri gusa ariko ahabwa ubutumwa bukomeye bwo gusengera isi. Tubibutse ko rero uwa mbere twari twavuzeho ari we Alfonsina Mumureke we yabonekewe igihe kinini kuko ahereye ari we nyine nabwiye ko isabukuru y'amabonekerwa iberaho kubonekerwa kwiwe niwe wabonekewe bwa mbere muri kibeho mu gihumbi 1981 aza kurangiza kuboneka mu gihumbi 1989 hafi imyaka icyenda mu gihe uyu nguyu anatari mu kamazimpaka we yabonekewe imyaka ibiri gusa ahabwa ubutumwa bwo gusenga cyane asengera isi kuko ishobora guhura n'akaga. Mugera mu mabonekerwa rero mu nyuma y'amezi atandatu atangiye kubonekerwa nyine rwa tariki ya 24 Kamena mu gihumbi 1982 nibwo Bikira Mariya yongeye kubonekera anatari mu kamaze impaka ariko mu butumwa bundi budasanzwe mbwa ngo ko agomba kuzaguma ikibeho ariho agomba kuzakora ubutumwa bwe ikibeho nyine ntahave akazajya akomeza agasenga ariko ari ikibeho nyine ari ingura Bikira Mariya ndetse banavuga ko nubwo hano muri kino gitabo tuba dusoma muri buno bwa tuba dusomaho ino nkuru ni urubuga rwa Sanctuary ya Kibeho nyine rw'ingura Bikira Mariya ikibeho nubwo bitavuga ariko bivuga ko ari we weretswe ishusho ya chapelle ya Kibeho uko igomba kuzabiteye naho igomba kuzubakwa ibyo byose ngo ubutumwa niwe wabuhawe ni naho rero hawe nyine ubuhamagaro wo kuzaguma ikibeho akaba ari wakorera ibijyanye n'amabune n'ubutumwa bwe bwa gikirisitu kuva rero icyo gihe muri Nyakanga mu gihe 1982 anatari mu kamaze impaka niho yahise atura nyine yahise aguma ikibeho n'uyu munsi niho akiba. Jenoside yakorewe Abatutsi rero bo muri Mataji mu 1994 yasanze anatari mu kamaze impaka atuye ikibeho niho yamusanze nyine arahaguma kugeza Jenoside yakorewe Abatutsi irangiye aza guhunga ava mu Rwanda abisabwe na Musenyeri nk'uko byanditse muri kuri urubuga nyine rwa internet rwa Sanctuary ya Kibeho yerekeza muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ibukavu arahaba igihe kitari gitoya aba mu bigo by'abihaye Imana nyine kuva icyo gihe 94 kugenda kuzamura arahaguma kugera 96 ubwo yaje kuvaho ibukavu aho nyine yaje kwerekeza i Nairobi yavuye ngo ibukavu arahaba igihe gito naho 96 mu Kuboza nibwo yaje kumenya ko ikibeho umuryango wa Benebikira waje wakomeje ubutumwa bwawo nyine wagarutse ndetse n'ishuri ryafunguye aza kumenya neza ko nyine batangiye gukorera ikibeho nibwo natari mu kamazima kana we yahise ahitamo kongera kugaruka mu Rwanda araza atura ikibeho aho akiri kugeza uyu munsi babyumvikane neza abajya bibaza tese ajya ashobora kuva ikibeho akajya nk'andi hantu aragenda ariko hatuye nyine ni ikibeho niyo yagenda ndagenda mu nkuko n'undi wese yajya gusura abantu cyangwa yajya mu bindi bikorwa runaka hirya ya kibeho ariko akagaruka kuko ahatuye nyine ni ikibeho aho afasha abantu benshi cyane kumenya ibijyanye na kibeho abamusura akabaganiriza akabwira uko amabonekerwa yagenze abaza akabayobora akabereka nyine aho ayo mabonekerwa yabereye byose akabikora neza yitanze kandi akabikora neza nk'uko nyine Bikira Mariya yamuhamagariye kuguma ikibeho akaba akorera ubutumwa bwiwe n'uyu munsi niho anatari mu kamaze impaka anatari mu kamaze impaka nk'uko mugenda mubibona ni umwe mu babonekewe ikibeho batatu ari we nawe gituye ikibeho agenda asurwa n'abantu benshi cyane b'ingeri zose cyane cyane igihe ku isabukuru y'amabonekerwa nyine ya kibeho iba tariki ya 28 Ugushyingo buri mwaka ndetse n'itariki kuri asomusiyo nabwo agasurwa n'abantu benshi cyane bakamuganiriza agatanga ibiganiro akabwira ubuntu ko amateka abantu ko amateka agiye agenda ariko uretse abantu bagenda musubira nyine baje mu mabone mu gutumwa cyangwa baje mu ngendo nyobokamana ikibeho anasurwa n'abavandimwe we n'abandi bantu bose bashaka kuganira nabo baramusura bakaza bakavugana amateka bakamusura bakamuganiriza dore ko avuka hafi ya kibeho nyine kuko ahavuka ni muri kilometero zarenze 15 uvuye ikibeho tubabwire ko rero ise wanatari mu kamazima kanabwiye ko yitwa Rorangango uyu munsi aracyariho we ni muzima aracyariho rwose ni umusaza uriho
ariko nyina wa Nathan Mukamazimpaka kaje kwitaba Imana mu gihe cy'1998 azize indwara ya malaria. Ngayo rero ni amateka amwe twarimo turebera hamwe ya Nathan Mukamazimpaka wabonekewe ikibeho akamara imyaka ibiri abonekerwa kuva tariki ya 12 Mutarama mu gihe cy'1982 aza kurangiza mu koza tariki ya 24 ubwo yabonekewe bwa nyuma Noheli bucya iba aboneke kwa bwanyu cyo Noheli yo muri 1983 iba nibwo bwa nyuma Nathan Mukamazimpaka yabonekewe. Nkuko rero akunda kubyitangaza cyane avuga ko yakwishima cyane umubyeyi Bikira Mariya yagiye kumusura, niko akunda kuvuga avuga ati abishobotse yagaruka rwose numva mukumbuye nkumbuye kumubona ati ubwo bwiza budasanzwe yari afite icyo gihe ambonekera numva n'uyu munsi nishimiye kuba nawe ubona. Niko Nathan Mukamazimpaka akunda gutangaza cyane iyo aganira n'abantu. Reka rero ikiganiro cyacu urugendo rw'urugero tugisoreza hano uyu munsi, tubashishikaje gukora gukomeza gukora subscribe kuri channel yacu ya YouTube Arena TV subscribing kugira ngo mukomeze natwe kutwereka ko mudukurikiye ndetse munadutere akanyabugabo mu biganiro tugenda dukomeza dukora. Muri commentaire rero mukiremo abandi bantu mvuga tukabaganira, si ngombwa ko dukomeza kuvuga ku bya cyo gusa, dushaka kujya n'ahandi niba mukeneye no kumenya amateka ya Tereza Bikari kutagiye abonekerwa n'ahandi cyangwa se amateka y'abandi bantu bagiye babaho ku isi mu bijyanye na politiki y'iyobokamana mu bukungu mu mibereho myiza n'ibindi byose, dushaka kugenda nyine tubiganiraho muri kino kiganiro cyacu Arena TV urugendo rw'urugero kireca kuri channel yacu ya Arena TV. Ndabashimiye rero nabanye natwe muri iki kiganiro, nitwa Theo Blaise, ninge nkibategura nkana kibagezaho. Murakoze ibihe byiza kuri mwese.